Kavamahanga. Kavamahanga. Ariko ibyo bitotsi wamize tsitsi. Rega ndakora ariko rwose Nakarwe mondo. Mwereka kagashara rwose kuye kukondera. Hagurukoza nere ntebe wakirwa ryo. Waguhisa aho ugiye kundambika. Ngo ndaje nyikuzanira nakuba. Koga. Muzanire intebe ngo bagucira naho. Yana waje fagondo. Echazwa hose nawe senyo. Ari. Echara hose amagire. Ichara hose we yo bidura gurwa. Kavamahanga. Kabane bitoza ari bitoza rwose. Ndagahora rwose. Yishimye kabisa. Buriya ndewe. Yewe nabarishimiye buriya kabisa. Niko. Umugore wanjye wigeze umuganiriza akazi nkora. Akazi. Bose twaraganiriye kandi numvaga mbwiza ukuri ibintu bye byose narabimubwiye kabisa namubwiye akazi. Ngo wamubwiye ko akazi nkora ari kazi nyabaki. Vomvora se akazi wamubwiye nkora. Akazi. Nyine umugore wawe nari kumwisha akaza gukora. Potetwa waki. Ntabwo twari twishimye nk'uko gukorera n'ubu kwera. Niyo mpamvu wowe ibyishimo ntera niyo mubabaro ntanera muginga. Ntabwo ngenzi kubeshya ndakana keza uzamubaze n'amahanga ngiye. Iyo ngiye kubeshya mbere cyunzwe. Vumvura ibyo wamubwiye byose. Ngiye naramubwiye ngo umunyabiteka. Umupfumu. Bose urandenganyije rwose. Niko. Ntabwo ngenzi kubeshya. Ukimara kubimubwira yabyifashemo ate? Bose nyine yarishimye byatara ati akahita nyine ahitagira akantu k'ubwoba. Nyuma y'ubwoba ndamubwira nti rero nubwo ari umupfumu akorera miliyoni 10 ku munsi. Ibintu byaciyeho pe. Byaciyeho. Azi kuri umukire. Niyo mpamvu rero yayandi wa mushahara wose nari naragukase kumva kubukomye. Yega ndakora. Ubona bitagaruka se. Undi cyamubeshye nabwati boss akora miliyoni 10 musumi kabira ahubwo yaguye. Nabamubeshya amagenga ufatira ubwabugoryi bwawe. Namubwije. None se nkorera amafaranga make. Hari ndagaroza. Nikosha. Uri mu biki? Bose nari kumva ko arimo umuntu pe. Usigaye mu biryo washigaje. No kuri kuri map pe nari kumva ko arimo umuntu ndabona amazi ararinda kama. Ndavuga ngo reka mbanze numve ko arimo umuntu ubundi. Wisoza yo amagenga zana bose nayo arufite icyaka nakinzara kabisa. Sohembwa 15. Hasigaye ibyo bibi. Bose oya nezuko unkatangayo uzi ngati. Iyi ni inshuro ya 3 ngukata. Uzibare. Ngomba kubirya mbere umukoza akarya nyuma. Do. Iyi ni inshuro ya 3 ngukase. Wallahi wasubilahi. Ngiye kuba kurutiramo akantu ku buryo noneho bazajya bavuga ati nta mutetsi wo mwiza nka Kavamahanga. Ibi biryo bagomba kuryoherwa byanze bikunze. Bure ya Kinyamerika kutoka Goma. Amwereke sha.
batekera kinyamerika bakajya barya ibiryo bakabiryana petishe ewa walahi izo ngo barafasha bagomba kubirya abantu buri wese akamenya isi kibita akantu Mana we Kavamahanga zane biryo akantu kandi gafuka umusatsi zakugwira kandi kaho olo Toshirana biryo amajenga Bon appétit nyakuba. nara twarayivukanye toka ariko hano umukazi wawe rwose ndamuzi agira ngo turababyara rwose ntajya ko ari nge boss Kavamahanga we turye sheri naba yujuje isahani yego agira ngo turimbone kandi tuba dushaka gukoramo hari byinshi biba biturangaje guhinga amafaranga akira ariko wow nanjye nanjye nguhe kamera y'urutoryi nyeri ariko Ako na akantu kabisa